Okay, bakunzi rero ba follower banjye, uyu munsi ni umunsi wa live. Ndagira ngo buri wese akurikirane. Uyu mureba ni wa mwana, ni Yabesi. Yes, murabizi neza yuko buri munsi abagezaho comedy ya buri munsi. Nawe muramuzi neza. Yabesi agiye kubabwira comedy abakinira. Yabesi, ni izihe comedy bakinira? Comedy bakinira ziba zimeze gute? Yo kujya mu ijuru. Okay, Yabesi murabumva, murabyumva rwose. Yabesi abakinira comedy ajya mu ijuru. Ese intego yawe ni ukubona amafaranga, ni iki? Kubona amafaranga. Yes. Ese amafaranga niwamara kuyabona uzayakoresha iki? Nzayaguha. Aha, murabyumva. Yabesi niyabona amafaranga ababwiye yuko azayampa, azayapfusha ubusa. Aha, namwe rero ba follower biwe, yambwiye ko abishimiye. Ese abantu bagufollowinga ubona wabakorera iki? Yabesi, abantu ubona bagufollowinga wabakorera iki? Murabizi nyine ikintu cy'ubwana, abana nyine ni uko biba bimeze, ibitekerezo biri hasi. Ariko nubwo mubona akora ibintu byinshi cyane, murabona ko mubona ni umwana mutoya cyane. Yabesi, babwira imyaka ufite. 13. Yabesi ngo afite imyaka 13. Wavutse ryari? Ngo yavutse ejo, none afite imyaka 13. Okay, yes. Ni byiza cyane. Yabesi murareba ko adususurutsa buri munsi cyane. Ese Yabesi, ni abahe bahanzi wumva ukunda? Ni izihe ndirimbo ukunda? Weko Weko. Aha, Yabesi ngo akunda Weko Weko. Okay, turakomeje cyane rero, turakomeje twihuta mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, dukomeza tubarata, tubereka uyu mwana. Ni umwana mutoya cyane, murabyumva yuko akomeje kubagezaho imigabo n'imigambi yiwe. Ese Yabesi, wowe wumva comedy zawe urimo ukina, ese ubaye ufite ubushobozi bwo kuririmba indirimbo waziririmba, cyangwa uzakomeza gukina comedy? Uzakora iki? Uzakina comedy, uzajya uririmba indirimbo? Okay. Ese wiga mu wa kangahe? Babiri. Aha, ubwo se iyo uhuye n'abandi bana bakakubaza uti biriya bintu ukina ni ibiki, ese wumva umeze gute? Urabyishimira? Ese ubwo abarimu ntibagukubita kubera yuko ukina comedy? Iyo abarimu bakubajije ubabwira ngo iki? Ntacyo. Okay. Abarimu se bajya bakubwira ko bajya bakureba kuri televiziyo? Okay. Uko rero niko mubona uyu mwana, ni umwana ukiri mutoya cyane, nubwo mwumvise ngo imyaka 13, mu by'ukuri siyo myaka afite. Muramubona ni umwana mutoya cyane, aracyari mu myaka 5. Okay, ni umwana ukizamuka, akeneye kugira ngo abone development, ni umwana mutoya ukiri hasi cyane. Yes, amaze amezi 2 akina comedy. Murareba rero ni umwana ukiri mutoya, nubwo ababwiye ngo yiga mu wa kabiri siko bimeze, yiga muri gardienne ya kabiri, niyo mpamvu mubona akiri umwana mutoya cyane. Okay, hanyuma rero twakomeje, Yabesi akomeza ababwira ibyiwe. Yabesi yatangiye gukina comedy nk'uko nabibabwiye mu kwezi kwa 7, mukaba mubona yuko turi mu kwezi kwa 8 gushyira ukwezi kwa 9. Ni umwana urimo ubikora neza cyane, ni umwana ugeze aho ubona birimo bigenda bishimisha. Yes, Yabesi nk'uko yabivuze rero, yavuze ko amafaranga azajya abona azajya yampa, nkaba ndi umubyeyi we. Murabibona, yes, mu gihe kinini cyane dukina na comedy. Okay, Yabesi agiye kutubwira ese mu gihe azaba yamaze kuba mukuru ni iki kintu agomba kuzadukorera? Ese Yabesi, nuba mukuru uzakora iki? Wowe nuba mukuru urumva uzakora iki? Comedy. Yes, Yabesi ngo naba mukuru azakomeza gukina comedy. Ese intego yawe yo gukina comedy, ese ni ukugira ngo ukomeze ushimishe abakureba? Mm. Akeneye gushimisha abamureba. Ese ni iki wabasaba? Nta kintu. Ikintu wabasaba, nta nubwo wabasaba gukora subscribe? Mm. Ni byiza cyane rero, ni byiza cyane. Uyu ni umunsi wo kwishimira kuko niwo munsi wa mbere dukoze live, niwo munsi wa mbere wo kugira ngo yigaragaze noneho atari muri comedy. Murabizi, akenshi na kenshi mwamubonaga arimo gukina comedy, ariko ntimumenye ngo ese uyu ninde. Benshi na benshi keka wenda babaga bamuzi, ariko abenshi na benshi mwari mufite urujijo, muvuga ati: "Uyu mwana ni bwoko ki? Ni umwana urimo uba developed, ni umwana wagize impano mu gihe gitoya cyane yo kuba yakina comedy." Ya, ubwo rero nk'uko arimo abibabwira, impano yiwe niyo gukomeza agazamura impano yiwe paka akuze, ni ugukina comedy. Okay, Yabesi, ese wumva mu biruhuko uramutse utembereye ni bande wajya gusura? Umuntu wajya gusura wumva ukunda ninde? Umuntu wumva wajya gusura ninde mu biruhuko? Inshuti yawe wajya gusura ninde? Nk'uko mubibona nyine aracyabitekerezaho, ariko buriya abana ntibabura inshuti, ntibabura bagenzi babo, barahari benshi cyane bo gusurwa. Ese ntiwasura nyogokuru? Ntiwasura? Namusura. Ntiwasura masenge? Ntiwasura ndabo? Bose ni abantu ugomba gusura igihe ugize gute, uri mu biruhuko. Yes.